Ndagusuhuje. Iyi ni inkuru yacu y'urukundo rwa Pedro na Jessie igice cya 5. Manager yahise aseka cyane ati Jessie, uyu ni wo munsi wawe wo gupfa. Bukeye mu gitondo Pedro yinjiye mu cyumba cye nk'uko bisanzwe, asanga harimo undi mukozi urimo gukora amasuku. Yaramusuhuje aramubaza ati ko ari wowe uri gukora amasuku hano, Jessie ari hehe? Umukozi amubwira ko manager ari wamubwiye ngo aza akora amasuku kuko ngo Jessie yamubuze. Pedro yahise atangira kumushaka muri hoteli hose, abaza manager uko byagenze, undi amubwira ko yamushatse nawe akamubura ndetse akamuhamagara kuri telefone akumva ntiriho. Pedro yakomeje kubaza abandi bakozi ariko bose bamubwira ko batigeze bamubona. Pedro yaricaye atangira kwibaza uko agiye kubigenza, atangira kwibaza ukuntu Jessie ashobora kubura muri hoteli ndetse ntagire umuntu n'umwe umenya aho anyuze, biramuyobera. Nyuma yaho yaje kwigira inama yo kujya kureba kuri kamera ngo arebe ko hari icyo yahakura. Pedro yarihuse ajya mu cyumba atangira guplayinga ngo arebe uko byagenze, ariko nta kintu na kimwe yigeze abona ku cyerekeye ibura rya Jessie kubera ko manager yari yabisibye. Byaramuyobeye atangira guta umutwe no kwibaza uburyo ndetse n'icyo ari bukore. Hagati aho ariko manager na Linda bari bishimye ndetse baseka cyane kuko bari bazi ko Jessie yavuye mu mwuka ndetse bategereje umurambo we. Gael wari ushinzwe kwinjiza imizigo mu cyumba gikonjesha yamanuye imizigo, ageze ku cyumba arafungura ariko asunitse urugi ruranga kuko Jessie yari yaruguye imbere. Yakomeje gusunika cyane n'imbaraga rwegerayo ahengereje ngo arebe ikintu gituma urugi rudafunguka. Yaje kubona umukobwa uri hasi aryamye. Yahise yiruka atabaza asaba ubufasha, akizamuka ahise ahura na Pedro. Hanyuma Pedro amubaza ikibaye, undi amusubiza ko ari umukobwa wapfiriye mu cyumba gikonjesha. Pedro yahise akuka umutima agenda yiruka ariko anavuga mu mutima ati mana yanjye ndakwinginze Jessie ntaba ari wowe. Akinjiramo agezemo yaje gusanga ari Jessie uryamye hasi, aramukomanga aramubwira ati Jessie ndakwinginze kanguka. Ariko Jessie ntiyanyeganyegaga kubera ko yari yakonje cyane, umubiri waguye ibinya. Bahise bahamagaza ambulance bamutwara kwa muganga batangira kumwitaho. Ari nako yibaza icyabaye kugira ngo abashe guhera muri icyo cyumba, ariko nanone yarimo yibaza umuntu ushobora kuza kurwaza Jessie. Ako kanya akiri muri ibyo, Linda nawe yaje yihuta cyane aramuhobera n'amarira menshi, aramubwira ati mugabo mwiza ni ibiki byabaye kuri Jessie? Pedro aramubwira ati nanjye simbizi, sinzi uko byagenze ariko reka dutegereze wenda naza gukanguka ashobora kutubwira. Mu mutima wa Linda ariko yaravugaga ati ntushobora kuva muri ibi bitaro. Niba udapfiriye mu cyumba cya firigo, ibi bitaro ntuzabisohokamo uri muzima. Yakomeje kurira cyane agaragariza Pedro ko ababajwe n'uburwayi bwa Jessie. Pedro yaramuhojeje aramubwira ati Linda ihangane dutegereze, Imana irakora ibitangaza. Hashize umwanya munini Pedro yabwiye Linda ati musigareho ngiye mu kazi, ndaza kugaruka ku mugoroba. Linda yahise aseka aramubwira ati wirirwe neza kandi ugira akazi keza. Hanyuma Pedro amaze kugenda, Linda yegereye Jessie atangira kumubwira amagambo mabi nubwo bwose atamwumvaga. Yaramubwiye ati wagacucu we, uratekereza ko nakureka ngo ntware Pedro? Amahirwe ye gucitse umunsi utuma ukufe we ntubimenye. Sinzigera ntuma Pedro akumenya nkiriho, jya mu kuzimu. Yahise yihuta ngo azimye imashini yari irimo kumufasha kugarura ubushyuhe mu mubiri ndetse no guhumeka. Atangiye gushyikura imigozi, muganga yahise akomanga, undi nawe amuha karibu, hanyuma yahise amusaba gusohoka kugira ngo atangire kwita ku murwayi.
Linda yasohotse ababaye ashavuye kuko yumvaga umugambi we mubishya atawugezeho, ariko yivugishaga mu mutima ati ni hahandi hawe, nubwo utaguye muri firigo ariko ibi bitaro ntuzabisohokamo, nzakoresha uko nshoboye kose ku buryo uzabigwamo, byaba mu gitondo byaba nimugoroba nzaba mpari ku bwawe, nzigira nk'ugukunze. Uko Pedro arushaho kunyereka ko agukeneye niko urwango ngufitiye rugenda rwikuba. Pedro asoje akazi yagarutse kwa muganga asaba Linda ko agomba gutaha nawe akajya kuruhuka, ariko Linda yamubwiye ko nta kibazo afite ndetse ko atananiwe ahubwo ko bagumana kwa muganga kugira ngo babashe gukurikirana Jessie. Pedro yakomeje kwinginga Linda amusaba gutaha akajya kuryama akarya kugira ngo ejo mu gitondo azaze kumusigaraho ameze neza, ariko Linda akomeza kwiriza yerekana ko afite impuhwe nyinshi za Jessie ndetse ko atashobora kugenda. Yabwiye Pedro ati urabizi Jessie ni umukozi mwiza ndetse mufata nk'umuvandimwe wanjye, kugenda musize aha hantu ndumva ntabishobora. Pedro aramubwira ati ndabyumva ariko ihangane ugende, ndajya nkubwira amakuru y'ikintu cyose. Linda abonye Pedro akomeje guhatiriza arataha aramusezera ariko agenda ababaye. Hanyuma y'ibyo Pedro yakomeje kwitegereza Jessie cyane aho yari aryamye, ariko mu mutima we avuga ati wa mukobwa we, ni iki gituma numva nkuzi ko buri gihe cyose iyo nkuri iruhande numva ameze nk'udasanzwe. Yaravuze ati aka ni ko kanya ko kugira ngo ndebe ko nta nkovu ufite ku rutugu rwawe. Umbabarire nubwo utameze neza, nubwo bidakwiye ko nkwambura imyenda uri muri ibi byuma, ariko noneho igihe kirageze kugira ngo ndebe uwo uriwe. Yegereye igitanda atangira gufungura ibifungo bya Jessie by'ishati yari yambaye, afungura igifungo cya mbere, afungura icya kabiri, amanutse gato ngo agere ku rutugu, Jessie yahise akanguka. Akimara gukanguka ese akanguka afite imbaraga nke cyane, aramubaza ati aha ni hehe ndi? Pedro yaramwegereye aramuhumuriza aramubwira ati aha uri ni kwa muganga ariko tuza nta kibazo. Jessie mu mbaraga nke cyane yaramubajije ati byagenze bite? Undi nawe amusubiza ko batabizi ahubwo ko basanze yaguye mu cyumba cya firigo batazi icyabaye. Jessie yagerageje gukoresha imbaraga z'ubwonko kugira ngo abashe kwibuka icyabaye ariko biranga. Pedro yamusabye gutuza amubwira ko agomba kuruhuka, ko ibindi byose bizaza nyuma. Yatangiye kumwitaho rero, atangira kumuha amafunguro buhoro buhoro, ari nako agenda amwegera asa n'ashaka kumufungira ibifungo kugira ngo arebe ko yabona ya nkovu. Akimwegera kugira ngo amufungire bya bifungo, Jessie yahise amubaza ati ninde wamfunguriye ishati? Pedro yanze kumubwira ko ari we, amubwira ko ari abaganga babikoze bari kumutera imiti. Jessie yahise yikanga aramubaza ati Pedro, ntabwo ari we waba wamfunguye ishati? Pedro aramuhakanira cyane aramubwira ati ntabwo ari jyewe, ni abaganga babikoze. Pedro yanze kubimubwira kubera ko nawe ntacyo yari yabonye. Jessie yakomeje guhangayika yibaza ko Pedro ashobora kuba yabonye ya nkovu yo ku rutugu, arongera arabimubaza ati Pedro ntabwo ari we wamfunguriye ishati? Pedro yamubaje ati kubera iki ubimbaza cyane kandi nakubwiye ko atari jyewe? Pedro aramubwira ati ntabwo ari jyewe nk'uko nabikubwiye, nasanze nanjye ari uko bimeze, ntabwo nigeze ngukoraho. Jessie yariruhukije kuko yumvaga adashaka ko Pedro amumenya, kuko yafataga Linda nk'umuvandimwe we ndetse atifuza kumubabaza. Ariko icyo atarazi ni uko Linda yari umwanzi gica ndetse agambiriye kumwica. Tuzahure mu gice cya 6. Bye bye.